Noneho mwana, Eh. uzi umuntu usigaye mfite muri ino karitsiye? Oya se. Arakaza, ni wa muntu agenda afite, noneho afite gweda inyuma nka kwa kundi wafata agashyushyu k'inka, wajyana agashyushyu nyine tu kari mu ishashi, kwa kundi wafata agashyushyu kakazunguza gutya. Bamwita nde? Mira man. Reka nkubwize ukuri, kuva navuka singiye kuguca intege rwose, urabizi ndanakwemura iniga yanjye. Kuva navuka nibwo mbonye imbwa mu mujyi wa Kigali, ndabona ni ukuri kw'Imana. Ushaka kunyobya? Ukundana n'uriya mugenga ngo nimira? Ndamwemera man, kandi nawe uranyemera. Ni ukuri ntabwo nkubeshye, uri kumva nimba ukundana n'uriya mukobwa bita Mira, umva, menya ngo rwose ntukiri inshuti yanjye, ndigendeye rwose, nkuvuyeho burundu. Uzi hano muri karitsiye bakorode bandi bose bari kuvuga ngo uriya rukobwa rwabyibushye ngo rudatekereza, uri kumva ngo uri umukobwa ngo utari mwiza, reba ukuntu ngo kimeze, ngo ubona nta n'ubwenge rufite. Uri kumva abantu ugiye gukundana n'umukobwa udafite ubwenge? Muvandi, nawe kuko w'i Kigali ntabwo wari wamenya ubwenge. Gusa Rwakabwa, nushaka ntumeze nk'abandi bavuga ngo baramushaka, ntitonde Imana. Njyewe reka reka nkubwize ukuri, njyewe urumva njye mfite umubebe mwiza, uri kumva hano hose Ikizungera. bose barabizi kubera izina nubatse, reka mfite status nziza no muri iki gihugu. Hasi. Uri kumva? Rwaka, wongeriye inama man. Reka nkubwire, ahubwo iyo uvuga gutya nkugiriye iyihe nama? Inama ngiye kukugira ni imwe gusa: va ku muginga ujye gushaka umwana muzima. Inama ba Kararisa, bariza abandi bose babuze umwana muzima. Uriya nari nabonye man yaciriritse man. Inama nkugiriye niyo rwose, urabizi ndakwemera, reka umuginga. Ntubu se mbireke man, bivemo? Man, okay, noneho nimba utabyemera sigara aho ngaho bigani ubitekereza, kuko ngiye kumva utari kumva ibyo nkubwira. Ariko se ubu ngubu Rwaka kajya ngira inama nziza, ubu muveho, muvuyeho n'impano nari ngiye kumuha ndayirya, nyirye nyirye. Ndamira nakubeshye, uri kumva nakubonye numva mbona uri umukobwa mwiza cyane, noneho njye iyo turi kumwe numva nishimye cyane rwose. None se ku minsi ishize yose nta kintu uri kumbwira kintu bakabona bizavamo ra? Ese nawamubwira ibintu bijyanye n'iki? Urabona tumaze igihe nyine tumenyanye, urumva ibintu by'urukundo urabona tubigeze kure. Ese ugira ngo mbikwereke gute? Igihe ntacyo nakora sinzi, ahubwo kereka niba wambwira uko nabikwereka. Ukavuga ngo ntacyo wakora ariko? Ntacyo nakora ahubwo. Ntacyo udakora? Eh, cyane. Urankunda? Hari umunsi nabikubwira. Basi bimbwire numve. Mbikubwire ko ngukunda? Ndashaka kumbwira ko unkunda. Ndagukunda, ndagukunda, ndagukunda. Umva se, noneho ngewe urumva inaha hose baranzi yuko ndi Rwaka, urumva buriya wakundanye n'umusitari, abantu bose nta baranzi. Ariko uranaza. Status yanjye yagiye igera ku mudugudu. Buriya abantu bose baranzi aho nciye hose ngo guho Rwaka, ngo guho Rwaka, ngo guho Rwaka. Ubu naratse abantu bose nta baranzi. Nakundanye n'umusitari. Baranzi no ni i Kigali. Buriya abakozi b'Imana duhura n'ibigeragezo, ariko aka kanya tuvuga nta bigeragezo, ubu ni amahirwe. Buriya inaha hose abantu barabura igihe gitoya, urumva ngo batangire batumenye, urumva batangire. Niyo mpamvu urumva iteka mba nshaka yuko tuba turi kumwe, byose bikagenda neza, sibyo? Ntacyo bitwaye. Si babu, ariko ibikorane ubinkoreye ni ibiki? Kandi si neza. Barumva natanga urugo. Ariko se reka mbanze nkubaze, niko? Nyagasani, ubu nica umuntu cyane. Mira, byari ibintu. Ariko Rwaka, Mwese ufite ejo bundi duhora wambwiye ngo iki? Banza udekura aho. Uyu wambwiye ngo iki? None se nakubwiye ngo iki nyine? Ufate umunyangishe naho ukundi, ariko Rwaka mba numva nagize. Buriya naragendesheje rero, niko Mira? Njye. Reka nkubwire iby'uyu mutipe rero, uri kumva ejo bundi yansanze hariya hepfo, arambwira ati rwose Rwaka, buriya Mira simukunda, uteye nabi, ngo ufite amaso ngo ameze nk'ay'umutubu, ngo sinzi ukuntu umeze. Buriya reka nkubwire, urumva uyu mukoboyi ureba hano, iyi ni imbwa mbi muri Kigali, no gukomeza kureba mu maso yanjye ubu ndayira nkumva n'agahinda karanjye. Sha, reka nkubwire, sha William we, buriya untera agahinda. Ariko Rwaka, ubu ngubu uri gutuma nicuza ubucuti bwanjye nawe. Ako. Kugisha inama. Reka nkubaze, ubundi njye mpanga iki nawe cyangwa iki nawe ku buryo ugenda Si ikibazo se umuntu w'umugabo? Aseshere nawe uranyigaranye. Ni chéri wawe se? Uranyigaranye. Uyu se ni Reka chéri wawe? mbabwire rero. Uyu ni chéri wawe? Ariko Rwaka, nkugisha inama nk'umuntu nzi wigiye, none ntwara umuntu umwana agushira nawe urabikoze. Mureke mbabwire rero, ibintu muri bo muranyigaje, ntabwo ndi umuzungu. Ariko se urumva umuntu aje turi kuganira, mbese ibyo twavugaga ntiwabyumvaga? None ikabutindije ite se, ijite? Sha Rwaka, reka nkubwire. Umbwira ati genda nyine, kandi shaho. Ndagiye. Wari wakubitwa n'umugabo utari so. Genda nyine, genda. We genda. Ibyo wavuze Genda. se Kagenda. sinabyumvise. Kagenda unambike. Ntabwo nabyumvise. Ariko ubu sinagufasha. Oh, mwihorere, mwihorere. Oya. Mwihorere. Udakubita imbwa. Mwihorere ariko. Udakubita imbwa ngo byorora umusega sha. Buriya ntamushishura sha n'undi munsi. Wagaruka ariko nsubiyeyo banyicana ndagiye. Umva, ntacyo, reka tugende. Adieu joli Candy, c'est à Orly que finissent les vacances à Paris. Adieu joli Candy, une voix t'appelle, c'est l'heure déjà de t'en aller. Dans cet avion. It's the motherfucking Eagle Double G. It's the motherfucking Eagle Double G.